kuganira ku mutekano wo mu muhanda. Niyo mpamvu tuba turi kumwe na Traffic Police. Uyu munsi turi kumwe na Superintendent Emmanuel Kayigi, akaba ari umuyobozi ushinzwe gukurikirana ibya accident muri Police y'u Rwanda ishami ry'umutekano wo mu muhanda, Traffic Police. Tubahaye ikaze muri studio za Radio Rwanda Fundi. Murakoze cyane. Yego, nje nitwa Turatsinze Bright. Isara dufasha ku buhanga bw'ibyuma. Edward Mudahinyuka aragenzura izi gahunda. Muze gutanga ibitekerezo byanyu munyuze ku mbuga nkoranyambaga ziduhuza no ku mirongo ya telefone. Afande Kayigi, dutangire iyi ngingo ya none. Ntabwo twakwirengagiza yuko tugana mu musozo w'icyumweru ku munsi wa gatanu mu minsi itambutse. Duherukana ngire ngo n'umuyobozi ushinzwe umuvugizi wa Traffic Police ubushize yatubwiraga uko mu muhanda byari byifashe. Haracyagaragara impanuka nubwo atari nyinshi, ariko ziragaragara. Iki cyumweru gitambutse ishusho yari imeze ite mu muhanda mu bijyanye n'imyitwarire cyane cyane y'abashoferi n'ibinyabiziga? Murakoze cyane. Nibyo, umutekano mu muhanda mu cyumweru gitambutse ndetse no mu bihe bindi byabanjije icyumweru, umutekano umeze neza. Umeze neza, ariko nubwo umeze neza biba bisaba ko umuntu abantu batakwirara, cyane cyane wari ubikomojeho nko muri mu mpera z'icyumweru kuwa gatanu. Abantu baba abari urujya n'uruza mu buryo butandukanye, buri wese rero bagomba kubigiramo uruhare kugira ngo umutekano ukomeze ugende neza. Biba ari byiza ko niba ufata urugendo, waba uva mu ntara uza mu mujyi, waba uva mu mujyi ugiye gusura imiryango mu ntara, ugenda ukagenda neza utabangamira uwo ari we wese ukoresha umuhanda, kugira ngo ubashe kugera aho ujya amahoro kandi nawe agera aho ajya amahoro. Kugeza ubu rero umutekano umeze neza, ariko iyo urebye abakoresha umuhanda barimo abayobozi b'ibinyabiziga, abanyamitende n'abanyamaguru, bose ni uruhare rwabo kugira ngo umutekano ukomeze ugende neza. Nubwo bumeze neza, ntiyabura abawubangamira. Abawubangamira bitewe n'ubwo n'uburyo bawukoresha, bitewe no rimwe na rimwe no kwirengagiza amategeko cyangwa se n'imyumvire y'abantu baba batwara ibinyabiziga, baba bakoresha amaguru, abanyamaguru. Bose tuba impamvu dufata umwanya nk'uyu nguyu ni ukubibutsa, ni ukongera guhwitura, kuko umuntu ni umuntu, akunda kwibera mu buzima bumworoheye. Rimwe na rimwe akaba n'igihe ashobora kwirengagiza yuko uburenganzira afite n'abandi babufite. Yego, yajya gutambuka yabagenda n'amaguru akajya muri zebra crossing akaba yatindamo, yaba ari utwara igare akaritwara ku buryo agenda akihagararira muri feruje, akihagararira abonye, akagenda uko abonye. Abo bantu bose ni mpamvu tubagarukaho. Ariko cyane cyane ndashaka ko uyu munsi twibanda tugaruka cyane ku bantu bakoresha amagare, abatwara amagare, baba bayakoresha ku giti cyabo, baba n'abanyonzi bari bayakoresha mu buzima bwa buri munsi bashaka imibereho. Iyo ngingo tuze kuyiganiraho byimbitse, ariko nari nifuje kuza kukubaza nk'umuntu ukurikiranira bya hafi no gukurikirana accident. Njya nkunda kwibaza intiyo murebye nk'ubusesenguzi mukora, impanuka nyinshi ziba mu Rwanda ziterwa n'iki? Impanuka nyinshi ziba mu Rwanda ziterwa n'ibintu bitandukanye, ariko nkuko nari mbikomojeho usanga imyumvire y'abantu muri rusange, kuko zigaragara nk'uko nabivuze mu batwara amamodoka, mu batwara amamoto, mu batwara amagare, noneho n'abanyamaguru bwabo. Ariko cyane cyane iyo urebye usanga habamo kwirengagiza amategeko. Ntabwo navuga ko nubwo kuyamenya wenda abenshi ari impamvu tuba dukora ubukangurambaga bashobora kuvuga ngo ibi sinarimbizi, ariko abenshi usanga batwara bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga, ariko bakanga bagakora amakosa muri iyi minsi kubera ko dufite za kamera. Impanuka zitwara abantu benshi, zica abantu benshi, zaragabanutse, kiretse gake rimwe na rimwe nk'iriya yabereye ishyurongeje, ariko nabwo ni abantu bakomeretse, ntabwo bapfuye. Hapfuyemo umuntu umwe shoferi wari utwaye, ugasanga koko ari ya mpanuka kuvuga uti ahangaha Rwanda National Police nta kindi yari gukora, na hantu hazamuka na hari
za kamera zibereka kuri nkiri ya kamyo yamanuka ikaba yasatira kajya mu ruhande rutarwaye ikaba yagungana n'iyo modoka. Iyo urebye rero ikibitera na byita ko n'ubuteganye buke bw'umuntu utwaye ikinyabiziga n'ukurangara kugenda bavugira ku matelefone cyangwa se kudaha uburenganzira mugenzi we ngo yumve ko niba ari gukoresha umuhanda hari undi muntu ukeneye kuwukoresha. Yego, ibyo rero niho usanga hagenda haba accident za hato na hato ariko zidakomeye cyane ngo zitware ubuzima bw'abantu benshi. Ariko nazo izo ngizo tuvuga ko zidatware ubuzima bw'abantu benshi ntabwo twifuza ko zigomba kuba. Ari nayo mpamvu tuba tuvuga niba ufata urugendo ufate waruteguye uhaguruke ku isaha uvuge uti ngiye mu kazi runaka ndagereje iki n'iki wiha umwanya mbere yo kugira ngo utarenga kuri ya kamera ngo wirukanye kuko hari izo tubona abantu bacunga ari post ya police ari kamera yabona ahantu arenze gato bamwereka umuvuduko agomba kugenderaho yaharenga akiruka muruko kwiruka umwanya muto wowe urumva ko nta kibazo ariko niho wavukira ibibazo niho ugenda ukagungana n'umuntu niho ugenda ukaba kuko mu mutwe ufite ibindi uri gutekereza urarwana n'isaha urarwana no kugira ngo ubugeze hano ufite gahunda wenduje nko mu kiganiro nkuko nguko uravuga uti ngiye gukererwa iminota 5 ngiye gukererwa iminota 10 akukanye urumva ubwonko buri ku bintu byinshi bisaba rero ko abantu tegu iyo urebye rero impanuka ziraterwa cyane cyane n'uburyo abantu bitwara mu muhanda. Yego, ni byaba binababaje birababaje kuba mbere twagiraga impanuka zitewe n'umuvuduko tutaragira kamera nyinshi mu mihanda imivuduko kabije ibyo byavuyeho kuvugira kuri telefone biracyahari wenda bitari ku rwego ruhambaye ariko ikibazo kibabaje n'ukumva ngo hari abantu bakibura ubuzima ababiteye ari abayobozi b'ibinyabiziga bigiza nkana birengagiza amategeko barayazi ariko barayirengagije kuko n'impanuka y'ishyorongingire ngo uheruka bavuga ko umushoferi n'ubundi atari yasatiriye igihande cye byatumye agwa muri iriya kamyo kubera kutubaha gusatira uruhande rwe ngo rugumemo n'izindi mpanuka ziba ugasanga koko n'ukwirengagiza. Ariko ikintu cy'amagare tugiye kuganiraho ndagira ngo wenduze no kugira dusoza muze kugira icyo muza kubwira abanyamaguru kuko njyewe akenshi iyo ngenda mu muhanda mbona abanyamaguru twitwara nabi muri feruje ku gishushu kremera n'ahandi abantu bumva ko kuko zebra crossing ni yabarambukira igihe ashakiye ntago ari ngombwa kureba itara imodoka igeze igihe itara ryayo ryase ryo kugenda umunyamaguru nibwo atsimbuye nibyo rwose ahubwo hari icyo tujya tubona umuntu akagera mu muhanda yaba ari mu muhanda yagera muri zebra crossing ukagira ukabona ahubwo noneho arahagaze n'umunyamaguru akugira ngo yambuke yumve ko hari ibinyabiziga nabyo bifite bwa burenganzira bwo gutambuka yagera mahubwo agasa n'ushaka kubitegeka akawugura agahagarara ati buretse usanga rimwe na rimwe bagira ari bacyama boko abahagarika ukabona bamwe agiye kuri telefone aha turabibutsa abo banyamaguru ko nyine bagomba nabo kugenda ariko bakibuka ko ubuzima ni ikintu kigoye kuko iyo modoka ikugonze niyo utapfa ariko urakomere kukabikimuga. Yes kandi no kuba yateza izindi manuka cyane nuko yateze inyuma njyewe mbaye ubishinzwe cyangwa mbirimo nashyiraho ibihano si bibi by'abanyamodoka gusa hari umuntu afandi rwose mu byumve ugasanga umuntu arimo arambuka umuhanda yambaye na ekuteri ntiyumva ibituruka imbere ntiyumva n'ibituruka inyuma arumva ibiri mu matwi nkuriya muntu nge mufashe namukubitamo nkamuha igihano nkamucamande ku buryo abimenye ko ubutaha atazongera kuko ashobora guteza impanuka ugasanga utwaye ikinyabiziga niwe ubigendeyemo ngo yamugonze reka izo ngingo tuzaziganireho ubutaha tugaruke ku banyamagare ntabwo ari ubwa mbere habayeho ikibazo ki tuganira cyane cyane ku magare ariko twibanda ku kugenda bafashe ku makamyo n'ubu turacyababona ntibarabicikaho ariko abanyamagare cyane cyane bakunda kwibaza bata amategeko y'umuhanda barayazi bitware bate mu muhanda kugira ngo be kubangamira umutekano w'ibindi binyabiziga n'imyitwarire mu muhanda. Urakoze Bright. Abanyamagare rero impamvu twumva tugomba kubagarukaho cyane urabona ko igihugu cyacu kiri ku muvuduko mwiza cyane w'iterambere ikijyanye n'ibikorwa remezo imihanda iriyongera ni byiza cyane ko
aba banyamagare nabo nkuko natanye mbivuga harimo abakora umwuga ushaka ubuzima umuntu arahaguruka yabona amafaranga akukanye agahita guri gara kaza mu muhanda atitaye no kuba yavuga ati reka mbanze ngire nibura ntangiro y'ubumenyi bw'amategeko mu muhanda uburyo nshobora kujya nitwara muri muhanda ndetse noneho akaza yumva ko kugira ngo yerekane ko yamenye umugi ari umuntu ujijutse agomba gukora ibitandukanye n'ibyo kuko impamvu tuvuga ko ayo mategeko waruvuze tufata umwanya tukaba tukagenda tubahugura tukabakangurura n'ubu ngubu byo turangaha tuba turi kubabwira kugira ngo bongere bisuzume bahindure imyumvire kuko ari ikintu urebe ukavuga uti warukomoje kubanyamaguru bari abantu batwara amagare n'ubundi baba baje nabundi ari abanyamaguru iyo gare niyo riparitse arongera ka umunyamaguru ariko noneho wakibaza umuntu ufata igare akagenda agahagarara muri zebra crossing agahagarara muri ariya matara muri feruje akanyura mu cyerekezo atagombye kunyuramo sans unique ntabwo ari ukuvuga yuko ibyo bintu atabizi ibyo ntabwo bigombera amategeko ubundi bumenyi bright yego icyangombwa ahubwo ni ukumenya ngo kakazi nkora ngaha akahe gaciro niba nshaka kunoza umurimo wanjye nditwara nte mu kazi ngiyemo bari abantu bavugaga bafata ku makane twirirwa tubigisha n'ubu ngubu hari abantu abanyamagare banyunzi tumaze igihe tubaha ibiganiro impande zose baragaragara iyo birebure ba za accida ziba zabo iyo urebye nko mu kwezi gushize impanuka z'amagare zabaye 161 muri izi 161 hari abantu 159 bakomeretse baba babanyamagare ni ukuvuga ni babandi bafashe kuri ya modoka imodoka yahagarara kuko ntari kumubona acunga imodoka inyuzeho akaba yayifashe ugasanga rimwe na rimwe ipakiwe na nk'amatafari gahantu karya mwikubitaho akagwa imodoka yagera ahantu ishyiramo umuvuduko cyangwa igabanya bafashe fre akagwa rimwe na rimwe igare rikagenda rikadepasa rikashaka kunyura kuri ya modoka cyangwa se baragenda mu ijoro bakora ibintu ubona rimwe na rimwe bitagombera ayo mategeko niba uhagurutse ugiye gukora gutwara igare ukagenda ku buryo ubona igikamyo rebere akamyo ndende ikururana urashaka kuyinyuraho cyangwa igiye kukunyuraho ntushobora no kuvuga uti iyi kamyo ko mbona ifite umuvuduko runaka cyangwa ko mbona ishobora uyu muhanda kuba ari muto ngo wibwirize uvuge uti reka ndeke iyi kamyo ibanze itambuke uhagarare ku ruhande cyangwa se uyihunge ku buryo bufatika ahubwo ikagukurura kandi iriya kamyo kubera umuyaga ibifite iragukurura ku buryo bworoshye ikindi iyo umuntu afashe kuri ziriya kamyo agafataho ku gisheke igisheke iyo ufasheho ukigenda nayo biragwa bikakumanukana bikaba byakugusha ugasanga bahagaze mu maferuje ahantu hose ikikwereka ko bitagomera amategeko ni uko bacunganwa n'umupolisi umupolisi uhagaze ariya yazamuka ukabona bose bavuyemo bose bakavamo yakongera yajya ahandi bitewe n'akazi arimo bakongera bakagaruka bagahagararamo ibyo rero nibyo byagiye bibyariza impanuka nakubwiraga usanga mu kwezi turangije kwa cyenda harakomeretse abantu abangaba navuze 159 abakomeretse bikomeye batandatu ariko tukaba twaragize n'abantu 20 bapfuye batakaje ubuzima batwara amagare bright abo bantu ntabwo ari benshi ni imbaraga z'igihugu ibi rero nta kindi kibitera nk'uko nabivuze urabibona hano nko Nyabugogo tuvuge nko mu mujyi wa Kigali uburyo abanyunzi urabona hariya kuri muri gare ya Nyabugogo baragenda bagafata mu marembo agahagarara mu maferuje ko muri kuri muhanda umaze iminsi ukorwa usajye muzabona abazamuka Kimisagara ubone abafata inzira yerekeza Giti Kinyoni ukuntu baba bameze kandi noneho ikibabaje niyo ubabwiye ntabwo bakumva ahubwo bashaka kukwereka yuko ari abantu bazi ubwenge ikindi tubakangurira kwambara kujya mu makoperative yabo umuntu ntazi ngo ahite yikubita mu muhanda akajya muri cooperative akambara wa mwambaro umuranga ku buryo nibura na ba bantu bafite amakoperative kuko dukorana inama
tubabwira tuti dukeneye kuganira ibintu muzana abanyamuryango banyu tukaganira bakumva icyo tubabwira uzarebe uyu muhanda wa Kabeza urebe uburyo abanyonzi baba bameze none w'ikindi bazi neza ko kuko badasabwa perimi arahaguruka gahita yikubita muri muhanda ariko ibyo bike tubasaba kujya muri ama cooperative kugura umwambaro umuranga kumenya ko atakwiriye kurira igare nyuma ya saa 12 yego aragenda ahantu hatabona arakubitana n'imodoka imodoka itamubonye umunyamaguru ajya kwambuka muri zebra crossing umunyegara kaza akamukubita akamubutaza ikindi iyo yebye ari yuriya muhanda wa Kicukiro uyu mushya bakoze uzamuka sona tipe ujya kubona ukabona umunyegare yambutse hagati igare akaba ryabanze imbere umuntu uri kugera mu muhanda ajya kubona akabona ipine ryagezemo niko bimeze banyura ahantu hose babonye agahagarara ahantu hose babonye ibyo bintu rero ni bibi bitware bate uko bagomba kwitwara rero nakundi nibabanze bubahirize amategeko y'umuhanda kandi twavuze kuko nabo baza kujya gutwara amagare bavuye muri babanyamaguru baza uburyo umunyamaguru yitwara baza uburyo umuntu ugomba gutwara igare yitwara nibubahirize amabwiriza bahabwa n'inzego z'umutekano bubahe ababayobora muri amakoperative noneho bizadufasha kurinda za mpanuka iyo tugiye mu ntara reba bari abantu bapakira imizigo uzarebe mu kamira iyo manuka apakiye amashu abapakiye ibintu ku buryo na wajya kukata amanuka yafatiye wo yuna ntatekereza kuri bwa buzima ahaguruka bizi hariyaho ni ikibazo arabivuga agomba naki akagira asanze hari ngigiti cyaguye mu nzira ni no gukubita imodoka iyo yapfiriye mu nzira araza gahita yigwamo akukanye kandi kubera ukuntu amanuka abapfuye izi mpanuka rero turazibona mu gihugu hose turazibona ntabwo ari mu mujyi wa Kigali igeze za Musanze ukareba ukuntu baba bagenda baba bapakiye ugeze za Bugesera Ginyama turebe Kayonza turabonamo impanuka muri aba bantu twavuze barimo ukomeje za Kabarondo intara yose y'Iburasirazuba urabona ko ifite imihanda irambitse izindi ntara aho navugaga haba Iburengerazuba haba Amajyaruguru haramanuka jyano za Muhanga urebe amagare ukuntu ameze turabwira abantu bose baba bakoresha amagare ku giti cyabo niba uhagurutse ugiye muri siporo genda ariko wibuke ko n'umuri umuhanda harimo abandi bantu bari kuwukoresha kugira ngo utahura n'ibibazo nuko ugomba kumenya ngo niba hagiyemo amurari amatara tuvuye mu mujyi wa Kigali hagiyemo icyatsi kiranyemerera kugenda hagiyemo umuhondo uraneguza ko agiye kuza umutuku nawe menya ko bikureba niba utwaye igare menya ko ayo mategeko areba abatwara ibinyabiziga bandi amamoto amamodoka nkuko nabo bubahiriza amategeko nawe gerageza wubahiriza hagarara were kunyura muri igihe amamodoka ahagaze ubone ngo umuntu arakata hagati aho bakweretse naho ngaho niba ubwirwa kuba utagomba kujya mu mihanda runaka mu buryo mu gihe kinini imodoka ziba zihagaze wajya kubona ukabona umunyonzi araje ahetse umuntu anyuzemo yirukanka muri za feruje igihe itara rigaragaza umutuku ribuza umuntu gutambuka abanyamaguru bagomba gutambuka wajya kubona ukabona umunyonzi abanyuzemo ngo yagiye ubwo rero icyo kintu bakwiriye kumenya ko birabushijwe bakwiriye kubyirinda kugira ngo aribo bagira ubuzima hari n'abandi bantu bagira uburenganzira bwabo batagira umuntu bambura ubuzima biturutse kuri bwa burangare navugaga yego ndabona iminota itari buze kudukundira ko twakira ibitekerezo by'abadukurikiye ariko ingingo nyamukuru nuko ubutumwa butambuka nk'ubu bukangurambaga ku banyonzi afande tugana ku musozo w'iki kiganiro hari abayobozi b'amakoperative amagara barizwamo hari nabaza mu muhanda nkuko wabivuze batagira na koperative barimwo abayobozi b'amakoperative bagira uruhe ruhare mu gutuma abanyonzi bakora akazi kabo neza kandi nabo babigizemo uruhare tutabihariye traffic police yego urakoze cyane Bright nk'ubu ngubu muri iminsi tumaze iminsi dukora campaign ariko noneho kubirengaho n'uguhanwa dufatanyije n'abayobozi b'amakoperative twarigishije nk'ubu ngubu tuvuze hano mu mujyi wa Kigali tumaze gufata amagare 215 ariko hariya ku buyobozi bwa traffic ikiriho ni iki ubu guhera kuwa mbere tumaze iminsi dufata amagare tuzakira abayobozi b'amakoperative
bazanye n'abantu babo bamwe mu bafatiye magare twateguye ishuri turi kubigisha hirya y'ino hino baratanga ibiganiro inzego zirafatanya ntabwo ari urwego rushinzwe umutekano mu muhanda gusa ruri kubikora turafatanya n'inzego sindi z'umutekano n'ubuyobozi bw'ibanze n'izo nzego mu gihugu hose rero icyo abayobozi b'amakoperative tubasaba no kuzamura imyumvire y'abanyamuryango babo no gufatanya mu buryo bwo kugira ngo abantu bashe gutunganya ikijyanye n'amabwiriza no kwitwara mu muhanda n'uburyo amategeko y'umuhanda agomba kubahirizwa ku buryo umuntu avuga ati ntabarije uhutaza ubuzima bw'abakoresha umuhanda yaba umuyobozi w'ikinyabiziga wariwe wese kubahane tumenye ko uburenganzira ufite mu muhanda n'undi mugenzi wawe nawe ari kwa bufite yego munyemerere mbashimire cyane superintendent Emmanuel Kayigenda bashimiye ko mwitabiriye ingingo murakoze cyane dushimire nabadukurikiye muri ingingo abanyonzi mwitwara rika ngira ngo murabyumva yuko mufite uruhare namwe mwubaha umwuga wanyu kuko ari nawe wenda ubafasha kubaho bityo dukomeze kugira umutekano mwisuzira gutwara ubuzima bw'abantu